atica aho ngo tugusengire fukama ndafukama ngo niyanze nyishira hasi umwe yaba batabona nyishize hasi numva Pastor Emmanuel avuga amagara Pastor Ubide ati ngwino usengire umusaza mugenzi wawe ibyo narabyumvaga barasenga nga nitwa Matabaro Victoire ndumu papa ndumubyeyi nduba semfite abana 12 n'umufasha wanje narahumye nkora kuri ambasade y'Abadage nabaye mu gitondo ngiye ku kazi simbona neza mbona ikibunda bo abafasha banje ambasaderi baramfata baranjyana kwa muganga kwa bafutamologe barareba barasuzuma barambwira mu gukereka banjyana kuri CHK kugira ngo bashobore kuba bantransfera ubu ndimo kuvuga kuri make mbega ngeze kuri CHK nabwo birabananira banyandikira amarineti baroherezi wamu mu Budage barayazana amarineti nanone ntiyagira icyo atanga baravuga ati noneho uko amarineti ntagize icyo atanga ushaki buryo mama linet special umuhereze muri Kenya kugira ngo tufite amutamologe w'umudage kugira ngo azarebe ukundi ushobora kumuhereza mu Budage akaba ariyo bashobora kumuvungirayo ngeze muri Kenya uwafutamologe arareba arapima maze gupima aravuga nta mpamvu yo kujyana mu Budage kuko imbonyize zarashiririye none uko imbonyize zarashiririye nta mpamvu yo kumugira kuko ntacyo bashobora gukora banyandikira igipapuro kivuga ko ntazongera kubona burundu ahubwo baravuga ati mu mujyane mu kigo cy'abatabona bamwigishe ukuntu ashobora kwibeshaho ko kutembera no kugendesha ya nkoni y'abatabona nuko njya mu cya kigo muri amezi 6 ndarangiza bampereza igipapuro kinsezerera ndaza ndataha mu Rwanda maze kugera mu Rwanda kuri ambasade baravuga ati none umuntu yaradukoreye neza nta kundi ushobora kumureka gutyo reka tumusabire nani pasio permatire nuko barayandika bamaze kuyandika ndajyana kuri ke sosiale nako baravuga nti dushobora kuyimwandikira hatariho muganga wa leta nawe arapima aravuga ntazongera kubona burundu ngaruka kuri ambasade saba imperekeza baramperereza imperekeza baravuga ati none kubera yuko waradukoreye cyane udushakira umuhungu wawe abe mu mwanya wawe umuhungu wanjye ndamuzana maze kumuzana na n'ubu ntihagikora nuko ndatuza nguma mu rugo gutyo n'ubuhumyi bwanjye ariko nari ntarakizwa nari umukatolike ariko umukatolika sinagiyagayo ariko mfite umukecuru wanjye umudamu we yarasengaga kuri Pentecote nuko bakomeza gusenga atangira kumva ngo afite isezerano yuko umugabo wawe amaherezo azabona ariko akijijwe nuko araza kumbwira ati we wakijijwe wenda ushobora kuzareba kuko ari abantu barimo kumbwira uko ushobora kuzabona ubwo yesa ndagenda icyo gihe manuka hariya mu gishanga ni urusengero rwacu rwari ruri ndakomeza gusenga n'abandi nk'uko bisanzwe banshyira mu banyagice kugira ngo nzabatizwe ni ukujya mu banyagice ndarangiza maze kurangiza ndagenda ndabatizwa maze kubatizwa turabatizwa hariya mu igihugu ahubwo abandi bari bazi yuko kubera ukuntu nasengaga bari bazi yuko nimara kubatizwa niho nzareba bikomeza gusenga n'umufasha wanjye asenga noneho hano baza gupanga twimukira hano batangira hariya mu pasiteri wa Mbaje Emmanuel atangira gupanga amasengesho buri gihe iminsi 3 iminsi 7 iminsi 10 gutyo ariko ngomeza kuyasenga ariko ukuntu nayasengaga bavugaga ibyifuzo rero ntago babivugaga nk'uko nguko tuvuga ibyifuzo numvaga bavuga bafite ibyifuzo byabo ntibabyandike icyo gihe nkagira ufuno gusa abandi barandika njyewe si icyifuzo cyanjye kizumvikana ryari nuko nikomeza gusenga baza gupanga amasengesho y'iminsi 7 bapanze amasengesho y'iminsi 7 nyazamo umunsi wa mbere turasenga umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu gusenga numva ijwi rinjemo ati wowe uzaguma gutyo abandi bagenda batanga ibyifuzo byawe haguruka ubwire pasiteri uko ushaka kureba kugira ngo uzajye usoma bibiliya kandi umenye kwandika kugira ngo uzajye utanga ibyifuzo byawe nuko sinazuyaza ndahaguruka ni ngo ni yanjye njya ku ruyimbi
yabwira ati pasteur ati nge ndashaka kugira ngo munsengere ko ndashaka guhumuka kugira ngo nzage soma bibiliya nge nandika n'ikifuzo cyanjye ati cyaho ngo tugusengere fukama ndafukama inkuri yanjye nyishira hasi umwe yaba batabona nyishize hasi numva pasteur Emmanuel avuga amagara pasteur Ubide ati ngwino usengere umusaza mugenzi wawe ibyo narabyumvaga barasenga bavuze haleluya ndeba gutya ndi mu mukeka sinawubonaga ubururu ni cyase ndebye ku ruhande urabona urusenge rwacu ntago rusakaye ndebizuba mpita mbona gutyo ndavuga ati mu mpereze nshimi imana ngo nabonye arashidikana barazanya bibiliya bari mu ishusho y'umwana ati urareba iki muri bibiliya ndavuga ati ni ishusho y'umwana mbona ryo rero nshimi imana kugeza n'ubu wahumye ufite imyaka ingahe uza guhumuka ufite imyaka ingahe umpumye narahumye umfite umwana narahumyeho ari muri university nibwo wahumye afite imyaka ingahe umwana ubu uwo mwana afite nakomeza hafi 22 gutyo ubu havutse n'abandi batatu nyuma yaho ntago nari mbazi nababonye uwo munsi wari warahumye ute nta kintu kimwe wabonaga wari uhumye nyine nta kintu kimwe ubona nta kintu na kimwe mbona ari kibunda gusabana ni bankurura n'inkoni abari bahari barabibonye kunamazi iyo myaka yose inkurura no kujya muri toilette ibintu nk'ibi usibiko nani namaze kumenyera kurya narya gusa ariko abana bano bakanyegera urabizi ndanini y'abana bakanyegera bakajya dusangira ntabizi iyo batahaze ibintu nk'ibi none umunsi naho umunsi niyo umwe mu bato muri bo araza aranyegera ati reka ndebe ko papa rero agiye gufata ku biryo byanjye abona mufashe ukuboko ati yeye ati papa none harimo arareba ni kwa kundi ni ukuri nuko kugeza n'ubu bakora umunsi mukuru kugeza amagingo nyuma yo guhumuka ukabuhu ngubu ubona tubwiye nk'ibintu maze kubona bikagushimisha birashimisha kuko narahumye ntazizi za borodire ndari zihari amaitaje ayanga amaitaje bavuga ntayo nabonaga undayibabona nkasanga ari bitangaza ko sinabisize ahenshi nanasize imihanda y'ibitaka none nsigaye mbona imihanda ya kaburimbo kindi mbona abantu benshi imbere ntago hari abantu benshi mbona mu muhanda hari abantu benshi urumva yuko narahumye nta bantu benshi bari mu mujyi w'ubungubu nk'icyo washimira imana noneho ni iki icyo nshimira imana ndashimira imana uko yampa umuntu shimira imana ni igitangaza Yesu Kristo yarakoze kabisa uko yariho kera na niko ari ubu ngubu nk'abantu batemera imirimo n'ibitangaza by'imana babwira iki abantu batemera ibitangaza by'imana buriya ni ubuyobe imana ni nkuru Yesu Kristo arakora kabisa na n'ubu ngubu bemere kuko abaganga barananiwe urumva abadage ntawe ubarusha ubushobozi urumva baratanze amafaranga nakiye mu mayange uruko baratanze amafaranga menshi ariko birananirana bandika urwandiko kuko ntazongera kubona ubundi ariko Yesu Kristo yarangozeho ni ukwizera ndahumuka murakoze Imana ihabwe icyubahiro nisingizwe.